Bire neza Marisa. Watangira utubwira uko byari byifashe mbere ho gato y'isamoya. Urakoze cyane. Mbere ho gato y'isamoya hano mu mujyi wa karere ka Huye navuga ko byari urujya n'uruza ngira ngo abarikoreye amashusho bari kubibona neza cyane. Byari urujya n'uruza ku buryo wabonaga neza ko samoya ari isaha navuga ko abanyarwanda cyangwa se abatuye hano mu karere ka Huye bashaka ko baba bageze mu rugo mu rwego rwo kubahiriza ingamba zo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Hano mpagaze barahazi cyane bahita kuri Foko na gace kazi cyane hano mu mujyi wa Huye na hano usanzwe haba hari abantu benshi hari urujya n'uruza hari ibikorwa byinshi bitandukanye abaturage bakora bibateza imbere ariko kuri ubu ngubu abari inyuma yanjye nta muntu n'umwe hari bivuze neza ko samoya zageze benshi mu batuye cyangwa se makora muri uyu mujyi wa Huye bamaze kugera mu ngo zabo. Tukiri kumwe wanatubwira muri rusange se ku manywa ibikorwa ko biba bikomeje urabona abaturage bakomeje kubahiriza ingamba zashyizweho zo kwirinda coronavirus. Abaturage bakomeje kubahiriza ingamba zo kwirinda icyorezo cya COVID-19 nkuko nubundi haherutse gusohoka amabwiriza amashya nk'abarema isoko rikuru ry'akarere ka Huye muri uyu mujyi bashyizanye noneho uburyo bushya bwo kubanza bakabandika bakandika imyirondoro nimero za telefone naho abaza mu isoko bavuye ndavuga ko baje guhaha hanyuma ku barikoreramo bo bagenda bahantu mwanya uyu nguyu umuryango uyu munsi ugakora uyu nguyu ejo ugasiba gutyo kugira ngo hirindwe abantu benshi mu isoko ry'akarere ka Huye cyangwa se by'uyu mujyi mu bindi bikorwa bigaragara neza ko abatuye uyu mujyi bashishikariye kubahiriza ingamba harimo kuba ko samo yabo bizi neza ko bagomba kuba bageze mu rugo harimo kandi ko nk'abacuruza abafite amaduka bashyizeho uburyo bwo gukarabya abakiriya babo kandi nanone ugasanga ingamba ijyanye n'uko utubari twose dufunga mu mahoteli n'amaresitora urayibona neza ko yubahirizwa yutembereye mu mahoteli n'amaresitora bikorera hano muri uyu mujyi wa Huye. Adolphe hani Kigali muri aya masaha akunze muri aya masaha y'umugoroba by'umwihariko yegereje samoya ubusanga umuvuduko ku binyabiziga wiyongereye rimwe na rimwe n'ibimenyetso by'aba bibayobora mu muhanda ntibyubahirizwe isaha Huye byari bimeze bite mu minota yashize. Hani Huye n'ubundi ni nk'aho ngaho I Kigali navuga ko kuri iyo ngingo rwose bidatandukanye cyane bitandukaniye ku mubare w'ibinyabiziga biba biri mu muhanda ariko ubundi saa 12 na 40 saa 12 na 30 twegera saa moya harimo icyo navuga cyitwambutse yaje wenda idakabije kubera ko n'imodoka cyangwa inyabiziga ubwabyo ntabwo aba ari byinshi ariko ubona neza ko ufite ikinyabiziga yaba igare cyangwa moto cyangwa imodoka wese ari mu muhanda arava muri karitsiye yinjira mu muhanda mukuru ashaka gutaha cyangwa se usohokamo ashaka gutaha iwe ukabona ko mu masaha yegera saa moya bisa nk'aho bishatse guteza mbuteyaje ariko idakabije bijyanye n'umubare w'ibinyabiziga n'ubundi biba muri uyu mujyi. Ndagushimye cyane Tuyisenge Adolphe mu mujyi wa Huye urakoze cyane. Murakoze nawe.